Ariko wibuke ko hano ari ngiye mugore mu. Mhm. Kandi wari wavuze ko ari we mugore muto emera kuri umukecuru tuza duturane. Nubwo ndu umukecuru sheri urya ibyanjye. Mhm. Urya ibyo nabwo. Nakubwiye ntago ndi sheri wawe. Ntongera kumva uvuga ngo rimwe utazananinga. Urya natingana. Reka nkubwize ukuri. Tuza duturane amazi ntakiri yayandi. Utwabaye aba. Ako rukuka uri mukuka ko hano uri kuvugira ari wanje. Reka ngansohora. Ngansohora niba waranzanye. Sohora. Nukibone ungana gutyo. Mhm. Ubyimbye utyo. Mhm. Yarakuzanye kugutereka. Mhm. Uruka kwa Johansa. Mhm. Urabyibuka cyane. Ndabyibuka. Ndabyibuka ariko we naguse uko naje sibye. Kandi yahanzanye. Ntabwo nzeka nkubwire. Urukintere cyose. Nyina reka nkubwire. Reka wabyutse umbona mu gitondo. Sibyo? Mhm. Kandi wibuke ko sibyo nuri kumbwira ngo ni wowe mugore w'isezerano iki niki yagiye kunzana abizi neza ko hano hari sibyo batuza duturane rero ntago bizava kandi byavuyemo ese biravamo kabiri bivamo hagati yande nande tuza nakubwiye ngo tuza duturane ibyo ngibyo uri kunurisha simfite gutoza imbere yawe ngaho sara noneho sara ngaho sara tumutwe turiye kunyirukana nakugaseho Have na gito ntacyo wampindura. Ubu barasaba bansaza. Uzi izina ryanje? Reka nkubwize nitwa Gaje. Sibyo? Sibyo? Nitwa Gaje. Nitwa Gaje. Aha uhera ubumenye. Ntacyo uteze kumindura. Wasara, wavuga, watogota. Ntinenye ntago nkeneye kubira. Waba Gaje. Have. Waba Sine. Aha. Waba Nyambo. Aha. Waba Kibamba. Sheri nanjye ndimisho. Aha. Niba uri misho se. Niba uri misho. Umva nakubwiye ngo ntaguteze. Niyo wa ntabwo uteze kunkura ahubwo uzaruvamo ari wowe kuko naje nyuma yawe ariko naje bizwi kuhari sibyo iyaba wari umuntu urenze cyangwa wari ugize icyo umaze hano nago wabaranzanye sibyo ako naraje usanga waraje ku bwa business ngahankure ushobora kusanga nyine hankure mujyana hese Nire nagushobora business yawe ihomes. Oya, nagushobora kuhankura. Iyaba ari ubwa business. Nago akabaye uri kumbwa gutyo kuko waruzi ko umva minyungu yawe, sibyo? Ariko ko meze utogote kuko utazi cyo naje kumara hano. Okay, reka ibyo ngibyo tubireke. Mhm. Wanchingaho, wandusha umunwa, wandusha ubushinzi dosha wana nyikubitira, utavaho na nyikubitira. Pe. Reka ibyo tubireke. Nge nawe tuzabona usohoka hano mbere. Umva mwabagore induru yanyu ndayihasa murabyuka musakuza muzasakuza kugera rya eh induru byose ni wowe yutanje kunzanira mu rugo ino ndaye yawe nagira byose biba bibi ni ndaya ahubwo umva reka nkubwire ndambe kubana niri ricecuru ryawe ahe mutuze mwese kundi ntabwo mushobora kubana neza eh muri abantu bakuru umuco kanirebere inkweto zanjye nigende Muzumva ko uzajya uruha amahano ry'ibyo navunikiye uturamye. Gaturika inda. Turamye. Nga nta n'isoni uravuga. Uba wabihashye se wowe nubona biza hano. Uzabaze we. Nubona yaragutoraguye ku muhanda aho wari wanamye. Ntugire ngo nanjye niho yankuye. Niho wari wanshyize ariko. Wankuri wacu nari mfite. Reka nkubwire. Wari ugafite ariko munacyo ntako. Nitwirirwana hano. Eh, agasaku gati. Nkweto nakubwiye ngo umesere wazanitse wako njye. Wazanitse hariya hirya se. Wazanitse hariya hirya hehe. Hano inyuma y'urugo. Inyuma y'urugo ariko ubwo nta handi uri kuvuga. Aha muri. Ugiye se urazibura. Ndazibuze kandi na. Ii, rega n'undi na rugo rutarimo amahoro. Wenda yanazibyazigurishe. Nyanya nyanya. Nani soni gafite. Muceceke kumbika. Wasanga kazi yica akaba kari kumbesha uko gasa. Muceceke kumbika. Ejo bundi batwibye firigo.
batwibye televiziyo none banjyana inkweto koko murumva ibi bintu tuzabihora mwakumvikana ngira impamvu yabyo ninde nuyu mwabagore muranza murandagaraza mwagiye mwumvikana ngira iki katabigurisha kanigire mu nzu hoya ha abantu banzuke muri bibazo ngiye wumve ko birambiwe barabirambiwe rero mwabagore mwese nabashatse mbakunda nimba mwumva ko mutaba mudashobora kubana neza umwe azafata ibyo agiye mesa kamwe rero ninde wumva uzagenda nibyo ni ikizungereza abari hano wateretse nk'ivaze ariko nange uzirikane ko nakubyariye umwana urabyibuka ibyo byo nabyibuka ngaho mutuze rero mubane neza indubana n'undi wowe nawe mukabana neza neza hagati yande nandere ariko ibyo tubyihore inkweto zanye mbuze umujura nzafata nzamuha nyina inkweto zanye zari zaramenze nababwiye ubwo meruka kugurisha itungo ari inkweto se ni rafirigo cyagenze ni kire irafirigo bibye ko mwabagore namwanza muri indangare indangare kizajya gutoragura abantu ku muhanda ubazane hano ako reka nkubwire umada urinde uvuga ngo bantoraguye ku muhanda bari barankize ubwiwe n'iki ko yabukwiwe n'abantu iwacu intambara zayo ndazihaza ugeze umuherekeza reka kuzihagara zikururiye hama hamwe ubundi aho ngaho simwe mu nyibiri ibintu turabyiba tukabijyana he none se ujye ubona se hari uva mu rugo hano ntuhadusigubonyemo abajura wamuretse mana yange ubu nakoraga ibi bintu ndeba he ubujura ni wowe uhunga undi se warebaga he ni kibwo katari ubugurisha wasanga yohereza abaza kubitwara kiba ahubwo wito ndaza gutanga ikirego mu buyobozi bw'umudugudu ibi bintu birakabije murumva kandi namwe mubane neza sibyo hato ejo muzasanga mwashwanye sange nange mbigendeye murumva mubane neza ako mama jara abantu nyeka ko baba bibi ni bande se mwana ni inshinzi so yazanya ni keza na cyune keza tuteka wacyana keza ni rata yurareba yakiyo ntago yabikora eh mukobwa mwiza nkuri urareba yatinyuka kuza mu rugo rwanya kanye reka ntago bikunda shakira hano Eh papa no kesho bundi nabonye urimo uramukora ku kibuno. Kumabuno? He! Utaruvuga yuko ugiye kuzana umugore wa gatatu. Nge barambeshyira. Ndusha, amanze mabwire itegeko. Ubu ngo ibintu bya aeroport yabaye nkazi kabisa. Wowe ejo bundi nabonye narakoresha kwiba hano. Bona nzane tuguru tubiri tw'inkweto. Ushakaga yuko uzana imigoro nk'icumi. Yimwe. Nukwisubiraho. Eh, uri wayibagure se ubundi? Kandi wa mujonda bona utangiye kumenyera ubizi utese ko afite inkweto nyinshi okay werekanye mbaze nkubwira ikintu kimwe mwohereze kujya kwiba ahantu mbona uzani agasafura kamwe wari wazi baguriye se reka tureke ibyo ngibyo reka umuntu ibi byabonye ibyo birabareba reka duhamagara abaje sanga nta mujura waje mpita mucishaho nabi ibyo gutinzamo harya turi bangaye batatu eh ndabona twese twaje ubwo kamanze mbabwira Ariko sha uribuka ibagirwa n'umubare w'abantu mwibana. Yanga yikanze turi 33. Kamanze babwira ariko sha ndumva mutangiye kumenya kandi nge boss wanyu. Ngiye bona timu atatse mutabenyera. Mwese ngata mba habantu. Ese undi yafirigo warayigurishije? Wapina nagurishije sha iracyabitsara mu nzu. Ari na televiziyo. Ni iracyahara. Ya masafuria. No rozangu. Ndi kuyatekeramo. Ubwo uzayishyura. Ego. Ahubwo byanga byereka tubyihore. Reka dupanga handi hantu. Tugiye kwiba murumva neza ngiye kuhama wayizi haragira umuntu n'uyu n'umukwe papa ku ruhande ndamuca muri timu yanjye ndakurahira haraba hari amafaranga menshi ego ngiye kubarangira mwebwe mutuze mutere ku mutuzo mutere nawe nta kibazo dufite twagiye wowe urajya kwa makanika suhazi kwagiye kwiba yowe na ndakuze uraceremba yambe badarije ni Kamu miheni, kamu miheni. Fuga ibyo bya ntago twaye gutuma. Uri kudutinza. Nari bika mabwire. Wogiye kujya rujye kwiba kwa makanika umusahure. Numvise bya bigore byo ngo bisigaye bishwana. Ni ibihuye nini biriye? Eh, reka tubyihore bera ni ibigore. Wowe kamanze ngubwire. Urajya ngo numvise yaguze telefone ya Spark nziza ya Danje. Kandi sigaye yahagaze amafaranga 1300. Atu, yo twaye. Ngo arakana kafite this way. Ngo yakaguriye machine. Computer. Ngo oje ngo kaba kari kuyigiraho ibintu byita prenwa ngo nibiki kandi abese natwa abajura bujye dukeneye mibare ujya kwibiza rwose aho gupima uburyo indirishya rireshya metero zirimo urumva wowe gwo umushaho uri ngibi
nawe rero wowe urajya kwanuza nyuma ni kwa cyohoha urajya kwibayo urumva ngo numvise ngo afite akagare keza kumunyaso natu ako nanga twanye twagiye ariko ibintu byo kugabana ukanza naho umunwa muremure mukura mu itimu yanjye okiwanyu wowe vuga ibyo uvuga twagiye nari bari gusonye ubazafata bazamukanja kanja basega bagufata akaguhanyo umva makanika muri wazafata azamukacaka tabivuga mu ariko mfashe umuzimu wanjye aragutera nawe ukagukacaka sajya ngo ibyo bivanaho ngaho ibyo umuzimu bizanye te kandi turi muri timu yacu abujuru ubu se ntabwo nakuniga eh ushaka kumenya boss sha ntahatiye tubireke twagiye ibyo ngibyo reka tubireke wowe uri bwibura hazi ndahazi nakubwiye ko ari hehe hano ndabizi ziramusigaye mwibagirwa ni kwa cyohoha niwe uri ujya kwiba gagare gawe uraramukuje utarizanye genda urare muri wese inzu yanjye ntabwo wayiraramo ndimo ndakumva reka wibuke ko iyi ngiyi ari bizinesi nta bintu byo guteta aha ngaha ni bizinesi ariko ntabwo twaje kurara nawe reka maze nkubwire urambwire iki uraza utazanye ziriya boro nakubwiye zirazo zirasatuye zirazo ari amafaranga ibihumbi akamashini kaba gahagaze ibihumbi 500 ubwo twe tuzagenda tuze tukagurisha ijana ibihumbi ijana ariko umva ikigo uri n'ikigo fata 500 fata n'ijana urumva bihwaniye he kandi gutya dore bitangira 300 bato yaduhaye ahubwo nawe twakuniga nari wowe icyo uzaza nani icyo nange nzakomerezaho gora tugiye kwiba ubwo wowe ukiye kwatizo wowe kwacyo ubwo nange ndatange kwa makanika mete mashwanya gusa niyo hari imari ishyushye urumva neza niko bimeze uzo utazanye imari ishyushye mucisha mu itimu yanjye tuvamo wowe utayizana ubu ni ubujura bukomeye nge ndaza nyizanye ndabizi neza 100% Okay nari bitugereye tuyimo kwagiye tugereye sha ibyo ni bicaba batuzana tubibe tubasahure tubimare Nze ntego umujura ntego umujura sha wenda bitwara ndamuhanyura kuva kera niwe wari waranzengereje kuva kera niwe wari waranzengereje iwa nubwo mara bibye ibintu byose wajyanye ugomba kubigarura uranye nibiki subone